Ntabwo ari uko twanga abantu dufite icyo dupfana, bakize, b'abatunzi, nta n'ishyari, cyangwa ntabwo ari uko twanga kumenya uko bameze cyangwa kujya kubasura ngo nyine turebe uko bameze, yeah, cyangwa twihuze nk'umuryango. Ahubwo twahisemo kwiyubaha, tuzi agaciro kacu. Abakire iyo ugiye kubasura, abenshi baba bazi ko ugiye kubasaba cyangwa se ugiye kubabwira ibibazo byawe nyine. Rero aho kugira ngo nze kugusura umbonemo muri iyo shusho ko aricyo kinzanye, cyangwa nje kurya mu rugo rwawe, nabireka tujye duhura gutyo mu muhanda, bite, ni byiza, ibyo birahagije.